n'ikabari yanteruye gutya anakuburi bw'umugabo ndakwakiriye baravuga ntabwo nize bavuga welcome to match urakaza neza mu mujyi wa Kigali nazikatiye indangamirwa wibare nyo uri tayari kujya mu rukundo indangamirwa ukazireka Nzovu amadorari sibyo umbabarire nimba wanywaga henikeni ukaba henikeni Nzovu ugiye mu nshyushyu unenze ko ari imfura kanyombya ntabwo ari imfura kanyombya ni impfunya ahubwo ni impfunya urwo rukundo imana yanjye n'abarondo ruko rungana ariko iki ibintu utanumiye mu bukwe bw'abakobwa bawe twihangana bike nanone turabakiriye kuri YouTube channel yacu Nexus TV official noneho tukaba tubazaniye Nzovu ni karibu nanone iwacu bisangura bisi kari mu rugo okay ntabwo nkiri umutumirwa hano ndi umusangwa kuri YouTube channel ndashima n'Imana aho kugira ngo mutumire abandi basitari hano ndarya nkanywa nkagira gute ndi umusangwa uyu munsi bimeze bite how do you feel uyu munsi mu mujyi wa Kigali urakeye akazuba karimo kuva mu gitondo akavura kagwa ariko ubu ngubu ijuru rirakeye ubuse noneho uyu munsi wari bwafata akanores k'ugafashe kari bw'umugabo uzi umugabo wanyambuye iri joro shado ndamuvubye yatujyanye ahantu ndi kubona ya ndangamirwa wanjye bita mama Queen shana yadutegeye tike hari umusaza nkunda cyane bita Kanyombya yamwitise Nzovu wansanze kuri rura nkagwa n'amafaranga hari nanjye ndi kubona umunyamerika ariko byarangiye Kanyombya mukati ariko ni nko kumena ikizi nawe niringiye Kabeza nayabuze se ko ndi mfite amakuru atari ivumbi ngo ko sigaye bafite mu diaspora ubu mama Queen noneho nabemenye diaspora abagore mfite hari cyakeye bita mama Queen mfite mama w'abana wa mukonyine mushiki wa Yaka ese oya nge nawe nagende kaje cyane ikihebe kwa kangaye cyanyuhagije Primus turano bita Sodoma ngira ngo ni twatuzi tumanuka muri douche nkebutse gatoya mbona ni video rya Primus nirindejo ese ariko kugikuta gutya ariko n'ikabari yanteruye gutya anakuburi bw'umugabo hafi y'uburi hari mu muryango metancike ndetse uwo muntu ushaka nuje kumuza agahinda amarira narize mbonye umuzamo z'amarira y'icyo bita mama Queen nashima Imana iyo Mana dusenga irakomeye iyo Mana nitabura guseruka amashabi agahita nereye kuri isi sinzabona umuntu uzakanyiza ndetse Nzovu ko ngenzi ko hari umukobwa mwiza ubaye Burayi wanyandikiye ambwiye ko ashaka ko muhura umukobwa nawe nambonekewe n'ukuri kw'Imana dore yari hano hafi kamubwira aza gusuhuze muganire munamenyane wasanga urambeshya ngo ni cya kiba kije kongera kumwita ivide oya ntabwo ari ikihe Nzovu dore ngo yahageze uwo ni mama Hi Nzovu hi can you hug me hi mutima ndabonekewe se cyangwa uri mama Queen ujye kongera kumwita ivide wowe urabona basa kuko Nzovu urabona asa na mama Queen ngiye nkubwiye ko yanyandikiye ari kuva mu diaspora mu diaspora ewa navuye hanze ibicera ari nabyo ubwo wowe icyo usabwa nukureka mama Queen nazira ndangamirwa zawe mu diaspora cyane rwose afite amadolari amatwamba bari ukamwerekara dolari baraza uri tayari se kujya mu rukundo nanjye
Nzovu mwiza njye ndagukunda umusitari ntabwo nakubura amadolari Makwini nta madolari yigeze uyu agomba kwegirwa amakwini naramuhaye reka uri umukonyine uya genda umudiaspora uri tayari gusa amadolari bashakaga abakonyine reba neza bashiki bayago itaba gwenge kwa hirya na Makwini umunyagikongoro uri tayari uri tayari kujya mu rukundo intangameko ukazireka Nzovu amadolari Makwini ndakuvumye ariko reka abakonyine mbavume oya bubaretse ntabwo bari kubareka wavuma umuntu wakubyariye Nzovu ariko indangamirwa nizere ko uzivumye utazivumye yo gutya reka nkubaze umukobwa mwiza nasanze muri aka kabari bakita iki hayitebo nanjye ase sinakubwiye ko yanyandikiye yambwira ko yifuza ko mubonana Nzovu ngo muganire ahubwo wowe kutamuganiriza ko mbona wagize hayitebo muze munzimanire umuntu uturutse muri Leta Zunze Ubumwe ariko reka nkubaze hari iwanyu uturutse muri Amerika ko numvise ngo ko ibyaha murimo gukora ibyo byaha ni wabikoze ngo inkongi z'umuriro n'ibisenge birimo kuguruka ibiti bikagwa gute wabuzanye ibyaha mu Rwanda uzi ibyaha ejo twagize hari umukobwa ngiye burantureba nanywaga inzoga bita Heineken narayetse mu kavande Heineken hano mu Rwanda urabona igihe abakobwa bacu hari umukobwa wikubitiye Heineken gutya sibyo umbabarire nimba wanywaga Heineken ukaba Heineken Nzovu je mu nshyushyu umwana urabona atari mutemba nshyushyu koko Nzovu ntabwo bano kosa bana mutemba nshyushyu ubu nazana amadolari nkajya kunywa Heineken kweli yawo prima hari akandi kantu warumbajije ngo hari iwacu muri Amerika ngo mbese twe ntabwo turi muri abandi bakoze ibyaha oya nubona yanze imwe nyine mwakoze ibyaha nyine reba bahita nibutsa Los Angeles hari inzu yarokotse uriya mugabo yakinaga volley basket yarokotse gute nese inkubi y'umuyaga kuko ushaka uje mu Rwanda urimo guhunga wahunze umuriro uhunga n'imiyaga ikizanye nahuza akaza gusanga hari ikibazo kirimo naje iwabo wabeza mu Rwanda rwa Gasabo shanze banonza amadolari rero urimo urabona amadolari akamwenyura nawe ndagukunda none ndagukunda uranguze kubera amadolari oya nakunze kubera amadolari ngenda umusitari nyura ku mashusho media niyo mpamvu nanjye wankundiye ko nkora ibiganiro umusitari ninjye bita metero Nzovu cyangwa Nzovu hari umusaza bita Kanyombya uramuzi Kanyombya ndamukurikirana Kanyombya nawe ni umusitari ariko ni sogokuru wanjye buriya nugira Kanyombya atuye mu Kiyovu hafi yo kuri Ru ni umusaza turi mu kiganiro mu kanya turajya kumusura cyane rwose tujye no kumucanga amakuru kuri amadolari agira ubusamba yatetse agasamaki ntabwo yakaguha kunenzi ari imfura Kanyombya ntabwo ari imfura Kanyombya ni impfunya ahubwo ni impfunya ariko nawe utangiye kuza amagambo ngo ni imfura ahubwo ni impfumya nese ko batakwakira mpamvu be gute uhabwa amadolari n'ubwira abakobwa beza bakwakira umudiaspora izana akayo gashaka amadolari niyo dari kwishe hano mu Rwanda akanorese umukobwa wagusuye ntabwo umusohokana akanorese nanjye ariko unishyire wanjye sha umuntu avuye muri Amerika ubu konyine mbakuyemo ubu bavanyemo nta muntu umukonyine n'amakwini bigeze bamama
nk'amadolari 5. sibyo tuyakubita ku gahanga rero niba uyima amata wikura amata mu kanwa n'akazi kawe ntusubira mu zana kanwesi baragucaho zana kanwesi uvamo urasubira se mu ndangamirwa ntiwayisohoka terapi nazikatiye indangamirwa uriya mukonyi n'umukatire umukonyi ugomba kumukatira mushiki wawe umukatire uramukatira mushiki wawe dufitanye abana bane oya uramukunda gusa wampaye imbabazi nakatira cya kihebe bita Mwakunze nakundira mushiki wawe ugomba kumureka ariko biriseri wahise amafaranga uzazuma n'abana bakayarya ugashyiraho abana ndabikwemereye ariko Nzovu ushobora kuba ubonye na viza ikujyana muri Amerika ubyita imikino reka mbabwire nibwo bwa mbere ngiye mu rukundo umunyamerika amaye amadolari 100 azavamo amafaranga y'abanyeshuri bane abana banjye uzabakunda nzabakunda njye nkunda abana wibare nyo nagiye mu bucakara i Bugande abyo bitaga wibare nyo nose nicyo kiganiro cyonyine wavanyeyo Nzovu nicyo cyonyine ese sho ntunguriye icyo kunywa nukuri nakikugurishije cyaje sha okay cyamukiraho ariko reka mbwire subiza icyaho cyawe kuko icyaho kimana inzoga vuba vuba reka nyweshe umunwa none none se sheri uri kunywa primus nzi ko uri unywa nka kahenese amadolari ariko se sheri reka mbwire waba uvuye hariya hamaze iminsi hari inkongi y'umuriro n'imiyaga uragira ngo uhombye koko cyangwa uvuye ugira ngo nshuke ahubwo muhungiye mu Rwanda oya sheri ahubwo uzi ko nsanze uzi ubwenge nari nzi ko nyine Mwakunze yakumaze ubwenge amafaranga yose nta bwenge sha none uragenda ushyire n'abana babonye icyo kurya ubuzi impamvu ngewe nicisha bugufiya kuvuga ngo henesi kuri 200 umuhaye $100 ibi ni ibirayi by'abana kabisa ugomba kujya wita ku bana bawe nanjye nkunda abana amafaranga ntabwo wifuza ko mu gihe ikibazo kuba uvuye hariya hari inkongi y'umuriro imiyaga biterwa n'ibyaha bakoze hano mu mujyi wacu wa Kigali ni amahoro kandi baca umugani mu Kinyarwanda Imana yirwanda igatambuka ureba Imana ishobora kwirirwa hariya hahiye hari n'imiyaga ariko nijoro ikabira mu Kigali hano kuri ikaza hano kuri none se sheri ko itaha mu Rwanda ni gute nabonye abakobwa bafite za Heineken bari kugenda bakora ibintu ntazi namwe ntushobora gusanga mu Rwanda yabibagiwe umva sho byabagendekeye bita abakobwa mu Rwanda kuba uvuye muri Amerika ukaza hano Kigali uti nkunda umusitari bita Nzovu ku ma YouTube channel ku mashusho media njye sinzakura urakoze cyane urakoze Nzovu akaba abonye urukundo rw'ubuzima bwe Mwakunze nizere ko wajugunye ku ruhande ni njye nawe ntabwo nshaka ko turi butandukanye akamurembera akarere nderembera mama bakita mu kiga ka kera bakita ariko ndakibuka wihangane ukibuka ako ntakwibagirwa kandi twabaye inshuti ako karimo kuncana bakita ari ak'akanyarwanda ku musaza wacu hari hari debeni uribuka ko debeni yanumiwe mu gitaramo wowe ntabyo uzi wari muri Amerika nari muri Amerika ntabwo none uvuye muri Amerika ndi uw'i Kigali mama ndakwakiriye baravuga ntabwo nize bavuye welcome to watch urakaza neza mu mujyi wa Kigali thank you nanjye nishimiye kandi kumwe nawe Nzovu umukobwa ntacyo mwakiriza ise ko ntajya yigeraho koko hajya ngo utsindagira urukundo iyi nzoga icyo njye nyinywera harimo ibyo kurya ingano harimo ntabwo ngiye kwamamaza Bralirwa harimo ibyo kurya sheri maze iminsi ntacyo ngera nzi ko muri aya mafaranga uhita utumizamo nk'agakoko n'agafi tukajya aya mafaranga ntumaye $100 dore ngayo ase ubundi ubwo n'iki katakongera ndi Nzovu
muzika ari cyo cyamukuye muri Amerika akaza kukureba ino aje kuba umusitari w'ikigali cyane rwose Nzovu cyane akaza neza ni umusitari muri bigane kwa Gisirage kwa Irene muri ndahano uzi ko umwana wanjye wa kane namwisiriye uvuze ishuri wa mukobwa kuko uvuye muri Amerika akamwibutsa muri abakobwa babiri Christine na Dorcas ari washatse none yashatse umunyamahanga biraryoshye ubukwe se warabutashye jewe muta ntabwo bigize bantumira Irene buriya ase gute badatumira umusitari nka Nzovu Irene nubwo ari manager wa Dorcas na Christine na Niyo Bosco ko Niyo Bosco baratandukanye kera ariko kuki Irene utanumiye mu bukwe bw'abakobwa bawe nihangana bitubwira ubona ukuvuga ngo Irene niwe bambitse ya ngofero muhana inkoni nanjye noneho ngiye kurongora mu diaspora nawe nanjye Irene sinzamutumira maze kimwe Irene dore amadolari avuye muri Amerika yarebe $100 bigeze ku cya 320 ku cya 3 hano ni ijana ku cya 3 twongera amaza barami ibihumbi 130 Irene nanjye ntabwo tuza kuvugana kuri $100 kandi ndi buguhe n'ayandi Nzovu amafaranga yo gutera ikibazo ndetse utungutu Irene nawe arimo Irene nawe agiye gukosha ndi Vestine ariko agiye kumukosha nanjye ndi kubona umunyamerika sibyo maze ndori kimwe Irene nanjye mfite amadolari none yayabonye ariko ubu ngubu Irene cyangwa arahita abyibagirwa nambura iyi note uyishyiye ku mutwe mu mbeba si amafaranga shuri abadiaspora aze Nzovu ubu ngiye Nzovu aya mafaranga mfite umusaza bita Kanyombya ndamukunda uwasigaye tuyano bita mu Kivu hepfo ya Ruru Kanyombya ko nishiti yawe cyane Kanyombya buriya yambyaye muri batisima Kanyombya ndakuguramo agacupa njya mu katsi urimo ntabwo uri bumwe nkadurwa ubwonko ubwo yakamwa nanywa cyangwa wita nyagaye Kanyombya ndakugura agakesi k'inzoga nta kibazo Kanyombya papa ngiye waguhuje n'umudiaspora ngiye kutari kumvuga Nzovu ndaguhamwa 10,000 wakoze mbaye nshimye mbaye nshimye oya shuri njye ntabwo njya nkwaho unywa Henesi njya nkwa Henesi hano mu Rwanda tunywa Primus nese Nzovu ubona kujyana muri Amerika uzakomeza umwe Knowless na Primus umva reka nkubwize uko wa munyamakuru ngeze muri Amerika simasange Primus inzoga z'abagore shanahita ngaruka mu Rwanda vuba vuba sibyo ugasiga urukundo rw'ubuzima bwawe namusiga muri Amerika ugahita wigarukira kubera Primus uza akazi kaba muri Amerika ugira ngo yakazabishobora yakagenda guta amaguru abiri agera gukora biriya mashini mukora akazi k'imvune mukora ku masaha ngenze gukaka sinzaga uzigumira mu Rwanda waje i Kigali ko wahunze ugakora ubuhede ukabumva amatafari y'ibyondo ugakora igihumbi bitewe n'urukundo ukava muri Amerika uri diaspora ndabizi waje i Kigali niba unkunda ugakora muri rwa kofe mu ikawa ukamesera abantu ukamesera Kanyombya ukajya ngo shirenge ntabwo nzambiza kuko njye mfite amafaranga yanjye mfite amafaranga nakoreye ubu mushakira abakozi ese nimba uje i Kigali ayo mafaranga yo muri Amerika ntazashira oya ntabwo azashira kandi tuzashaka imishinga uzane abakozi tubashyiremo tujye tubahemba muri Amerika amadolari ngo mwoza imirambo y'abapfuye oya ibyo nyine hari ababishinzwe nk'uko hano mu Rwanda hari useka ukoropa buri wese afite akazi akora kandi icya mbere si amafaranga ntuje i Kigali muzaba tugiye kurara turara he hayi tebo hari amaroge hari ibiki byose ariko titwaza ngo amahoteli iriti hoteli harahenze reka turare kuri hayi tebo je nabonye kuri hayi tebo harenze pe hararenze hari ibyumba ariko nizere ko utanduza amashuka cyane
oya badukuba kabiri oya cyenda gukunda urakoze sheri ntaburuka ngo hoberane dese kuko abantu baturutse muri Amerika kuba bafite amadolari bari hejuru amanyarwanda ari hasi ubwo bari hayi hari na timu ageni hayi ndagukunda iyi ngofero uvanye muri Amerika yinyambike nanjye yinyambike bye kwimeze nk'igihumyo ibyo bita ibihumyo n'imegeri mu mbuto uko yambaye neza nk'umusaza utayakunuka ngo mu mbuto sheri wambaye neza ahubwo iyi ngofero nawe iranyinjira gute reka nyishyire n'amakuru arakubona gute uhise ujya kuri hayi none turasaba hayi ariko nawe ngo ukunze cyane urwo rukundo Imana yanjye na wa rubondo ruko rungana rusomba izuba ndetse n'inyenyeri sheri ndagukunda reka ngupfukame handitse ngo ntuzapfukamire umwana w'umuntu ariko kuko wowe usoma byose kuba uvuye muri Amerika ukaba uti unze umusitari uba mu Rwanda Nzovu kuri YouTube channel reka ngupfukame urakoze Nzovu ndagukunze aho kugira ngo nzapfe imbere yawe cyangwa upfe imbere yanjye ubwo se upfe imbere yawe abagabo ntibakubomora uzapfe imbere yawe ngenzirinda abandi bagore kugira ngo batakubomora Nzovu kubomora ni ukugira ibiki kubomora ni ugusenya ibikuta ni ukuvuga ngo yafata cya kibazo cyanjye kimwe akaza gatoya akakibomora ubwo ntikibomoka si icyo gikuta igikuta se inzu kubomoka kw'inzu n'umuntu bihurirayo wabyihorera Imana ishobora kose ngiye gusenga Imana ishobora kose Imana icyubahiro uri Imana wadusize ijute mu isengesho nturetse ubu diaspora uvuye ahantu bita Los Angeles muri Canada ntabwo ari hahandi hahiye cyangwa ari inkuyimuyaga ntabwo avuye muri Amerika avuye muri Canada namukoresha impanuka byose kandi aje i Kigali yambonye n'amakuru Nzovu kanega indege ya Mustard aje kunyereka kari manisha yaje gusenya ibikonoshwa bya ndangamirwa harimo makwenya n'abandi ugiye kumurongora akanya mushye mu mago afite amafaranga manisha byose amadolari dore nkaya igihe mama queen nta madolari yagize ahubwo yaranyibaga dore amadolari avuye muri Canada nanjye ndashaka ko uyu mukobwa mwiza cyane uri muri Canada nzamupfukamira nkamwambika impeta tukabana rwa rukundo rwa rundi azanshyingura cyangwa amushyingura bigusabye kugeza ukwezi